haje na General Kabarebe turamusuhuje cyane waduhaye isomo ry'amasaha agera muri ane yose. Mzee Kabarebe nkubwire ko twaturanye ariko yarinze yimuka aho twari dutuye ntanamuciriye kugize utajyagayo. Kabarebe burya yifitemo imbaraga cyane mukundira aza urugamba kuva mu kagari kugera ku murenge kugera ku karere no ku ntara. Noneho ukuntu azi kuganira ku buryo twebwe mu gisirikare n'umwe mu Rwanda nk'igihe twabaga turwana n'abacengezi n'abandi burya nawe yabaga arwanirira igihugu. Burya nawe yabaga agishaka agikunze ararwana aremera araswe ariko nawe ararwanira igihugu cyo. Intore zirirwa zitukana n'abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi ndavuga ahubwo kutabisubiza n'ibyo bibi ku buryo urugero mu minsi ishize burya padiri yari abo bantu bo hanze yari yabifatiye rwose yabahagaritse amaraso. Ariko nyuma yaho aho habonekeye ababasha kuvuga nibwo ibintu byagiye bisobanuka. Buhita buryo ko nano mu Rwanda pe ngiye nigeze gusanga umugore n'umugabo bajya impaka baratega bashyiraho amafaranga umugabo abwira umugore ati genda bize neza yuko Perezida Kagame yapfuye. Yego ye itaye ntabashe kuzamura nkuko ngo azamurire ku rwego abandi bari kuzamuriraho. Karya gatenesi burya kari gahagarariye igihugu. Noneho niba mushyize hamwe kugira ngo muzamure icyo gihugu mugikuraha mugiraho mukigeze hakagiramo abacika intege cyangwa se bakanyerera igihugu kirahirima baba gitimo kubita abaturage. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon les pays. Abari mu Rwanda, abari muri Afrika, abari hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye, Australia, Canada, Amerika, Europe, Asia n'ahandi, ndetse n'abatakiri muri ubu buzima mwamaze kwambuka mwamaze kubuvamo, namwe turabasuhuje. N'ejo bundi twabasangayo. Yego mwabonye rero ko uyu munsi ntabwo ni njyenyine, ndi kumwe n'umugabo bamwita mukanya arabibwirira. Ni ukuri turabashimira ibitekerezo byanyu, uburyo mudukurikira hirya no hino aho muri, uburyo muduha ibitekerezo, abadusomera nibo mperaho burya kuko nibo nkundana cyane, babandi muza mukatubaga burya nimwe munatuma tumenya aho tuza kunyura noneho ubutaha aho tuza gukandagira. Ni ukuri murabe igiciro cyinshi kuri twe. Abaduha rero inyunganizi zitandukanye, zaba ari inyunganizi z'ibitekerezo nyine bakatubwira bati courage komereza aho ngaho, namwe turabasuhuje. Babandi nabo bagira gutya kanavuga ati hejuru y'ibyo ngibyo byose reka ngure n'agafanta uyu muntu rwose ye kuzajya umuhogo wuma. Abo ngabo bo noneho ni namwe mutuma dukomeza kubaho, tugakomeza gutera kuka n'ubwo amayira yose abasa naho afunze. Uyu mugabo muri mureba hano bamwe mwamumenye cyangwa se abandi ntimwamumenye. Njye namumenye bwa mbere duhura kuri radiyo. Nsanga ni umugabo ufite ibitekerezo, nsanga ni umugabo wakugira inama ikakuvana ahangaha ikakugeza hariya. Hanyuma ariko by'umwihariko tuba dukubitaniye no mu itorero nyine. Twagiye muri rya torero rimwe nasorejeho mu kiganiro cy'ubushize mbabwira nti ryamvuye igikomere. Niyo mpamvu navuze ngo ndamushaka tuganire Viateur. Viateur uraho neza? Banza bibwira abadukurikiye ushobora kuba ntabikoze neza. Ndi Rutagengwa Viateur. Abenshi tuziranye kuri Radio Flash nk'uko wabivuze. Radio Flash waje uhansanga. Burya najyaga nshimishwa n'iyo ku cyumweru waza gusangamo nkakwakira tukaganira. Hari abantu benshi bafite utudiyo bagiye badufata nyibukije ya audio twigana Mpyisi. Twigana niyo wari warumvise audio aho tuvuga ngo Mpyisi ukuntu yavuganye n'abapolisi n'iki, dore nguyu twari turi kumwe. Ijwi ryanjye ryo bararimenya ariko abenshi nyamara buriya hariho n'igihe bigeze kumpangana nawe mu gitaramo cya Noheli.
aha noneho ngewe mbere y'uko nza nabanza ninyurira ahantu nikubitira utumitsingi nka tune yes nje nsanga ikiganiro wagitangiye uri kuri tekinike w'iyoparatinga kandi kuri radiyo uzi ko burya iyo umuntu akora yiyoparatinga biraryoha oya njye byaramvunaga nashatse kuba gukura rero ngo nanjye mpicare urabyanga icyo gihe mpora afite umutima rubyimbye wambaza sisubiza ahubwo naje gukora umaze gutaha hanyuma rero Jerry twarakoranye twarabanye kuri Radio Flash igihe kinini hanyuma rero ushuruje abantu bose reka nanjye mbaramutse hanyuma ugize uti haba n'abatuvuga nabi abo ngabo uzi akamaro kabo se iyo utangiye kurengera nibo bakugarura bakavuga bati hari uwaje arambwira ngo uyu mwaka nurangira udafunzwe zirya komantere ntukazanga nizo nziza iyo komantere ubundi ayishyiraho kubera yakumvise oya ubundi buriya kubaho uhora welikaminga cyangwa se uyikaze gusa abagushima uba ufite ikibazo hari abantu bitungirwa n'ibihuha byiza no hanyuma rero abo nabo bajye bakurikirana ikiganiro cyose bakirangize bakore n'ibyo baba wabasabye nk'uko ujya ubisaba hanyuma nibarangiza izo komenti bazishyireho nizishaka zibe zigutuka hari n'uyiteraho atanakireba kuko impamvu njya gukora ibiganiro bwa mbere bya YouTube natumiwe n'izindi televiziyo bashyizeho komenti noneho ngewe nzisomye nta handi guhinda umushyitsi ariko nyuma yaho naje kubona yuko biba ari ngombwa baba bagutuka baba bagushima ibyo byose ujye ubyakira hanyuma rero uvuze yuko twahuriye no mu itorero twarajyanye Viateri yameneye ibanga reka mbaze mbabwire ukuntu yameneye ibanga Viateri ndamubwiye nti yewe ntuzi n'ibindi buriya kiriya kirunga tumaze iminsi 3 hano nari ntarakibona arangije arabivuga sha ahita abivuga mu itorero tugihari mu itorero icyo gihe muri Radio Flash baduselekisiyonya turi babiri nawe ninjye nawe gusa nitwe twagiye twenyine nta bandi natwe twari tubikeneye hanyuma rero tujya mu itorero ry'igihugu nta wundi twajyanye ry'abanyamakuru oya ntawe ry'abanyamakuru twiswe impamyabigwi ya kabiri hari habanje bagenzi bacu nanibutsa yuko itorero rya mbere ry'abanyamakuru rijyayo twese twabanje gusa naho wasangaga abantu babipinga cyangwa se babinenga bavuga ngo abanyamakuru ngo bagiye kuboza mu bwonko bababuze kujya bavuga za nkuru twajyaga tubona ntabwo zicyongeye kwandikwa ariko twaje gusanga atari ko bimeze kuko ahubwo aho tuviriyeyo abenshi ni nabwo ahubwo barushijeho kwandika no kuvuga inkuru zicyane kuko icyiza cyo mu itorero turaza kubigeraho ni ukuvuga ngo abantu benshi ntabwo bafite ishusho ifatika ku cyo itorero ari cyo cyane cyane abatararinyuzeho noneho by'umwihariko abantu bari hanze y'igihugu bitewe n'impamvu zitandukanye turaza kuzigarukaho aho ngaho mbere y'uko tuhajya ndagira ngo dusuhuze abantu twabaga turi kumwe ni ukuri mfite ibyishimo ndabanza gusuhuza umudamu nagize gutya nisanga turinganiye gutya igitanda cyanjye n'icyo turi kumwe buri mu gitondo akanyihera shokora ashaka umva ndagusuhuje wumve ko nkuyambiriye wese bamwita Claudine nawe ntukaneze ibindi ashobora kuba ari umurerwa cyangwa umubyeyi abo bose rero twari kumwe abo muri RBA n'abandi na Eveline umurerwa na Rudo ntitwari turi kumwe na Rudo hanyuma rero Jerry itorero burya wenda ntabwo turinjira uko twarikoze turaza kugera ku nyigisho nyuma kuko ndashaka ko kino kiganiro kiza gufasha abantu itorero ni iki cyo ni icya mbere icya kabiri itorero baryigiramo iki niyo mpamvu wenda ntatumiye umuntu ufite hejuru ngo aze kuvuga nk'umuntu uri muri politike cyane sibyo itorero ni iki ni iki wenda uraza kugira icyo ubwira abantu barinyuzemo imyitwarire bakagombye kugira nibiba ngombwa ugira icyo ubwira n'abayobozi b'itorero ariko cyane uraza kugira n'icyo ubwira abantu bo hanze ibyo bafite ishusho bafite ku itorero tugerageze kureba ukuntu tubihuza ibyo bibazo bimbikire kuko uri bubimbaze yego ariko mbere y'itorero burya habanje icyitwa ingando
habanje icyitwa ingando. Noneho ingando zo zatangiye zite? Rimwe hakiriho kaminuza imwe ntagatifu, kaminuza ikiri imwe yonyine, yego, abanyeshuri bayo bayigagamo bumvaga ari abantu bakomeye cyane, kandi koko bari banakomeye. Kuba kaminuza y'igihugu wabashije kuyikandagiramo byabaga ari ikintu gikomeye cyane. Hanyuma rimwe umukuru w'igihugu wabanje mu nzibacyuho, Pasiteri Bizimungu, ajyanyeyo n'uwari visi perezida, ariwe perezida ubu ngubu Paul Kagame. Noneho abanyeshuri babaza ibibazo byinshi, haza kuvamo umwe agaruka ku bijyanye n'intambara twarimo y'abacengezi mu bice bya Gisenyi na Ruhengeri. Aravuga ngo kuki Gisenyi na Ruhengeri abantu bari gupfa ingabo zirebera. Noneho Bizimungu aramusubiza ati niba wumva ingabo zirebera, uzaze ureba amarimbi dufite i Kanombe ndetse na Mukamira, cyangwa nawe uzaze ujye kurebera nkazo. Aho rero niho visi perezida ariwe perezida ubu ngubu Paul Kagame yavuze ati ndaza kubashakira amakaramu maremare. Niho bwakeye haza amabisi arabapakira bahita bajya mu ngando. Ariko bivuga ko ingando za mbere zari zikaze, umwana wabaga mu gitanda cyangwa akakibyukamo agiye kwiga, akagaruka akandika, akagira ate, akajya kumuvurugota. Ntabwo ni ukugira ngo nyine ujye muri mudu y'igisirikare, umenye ubuzima bw'igihugu. Ingando burya zigishirizwagamo ubuzima bw'igihugu cyane, ko yewe hari n'abo najyaga njya kwigisha umuto, abo ngabo batahuka bitandukanya n'abacengezi, najyaga njya kubigisha, ariko nyuma yaho birahagarara, tubigisha uko bazasubira mu buzima busanzwe. Bariga rero babona amasomo menshi. Izo ngando rero nizo zaje kuvamo, haje gushyirwaho itorero ry'igihugu. Hanyuma itorero riratangira, byahereye burya kuri ba gitifu b'imirenge. Aba ba gitifu b'imirenge burya n'ibitorero ryahereyeho. None ko ari abanyabifuti abenshi muri bo, apana bose, none ngo ba gitifu b'imirenge nibo ryahereye, babanjije mu itorero cyane. Ariko usanga benshi muri bo ari abanyabifuti. Umva icyo kintu turaza kugihuza. Wabihuza ute? Mu by'ukuri njyewe ubundi munyumve neza, abantu benshi badashaka no kunyumva buriya ndabareba nkabaseka cyane. Njye ku bwanjye nifuza ko Abanyarwanda tugaruka kuri bwa bumana, tukagirana rwa rukundo rwa kivandimwe rugira gutyo, ruhuza abantu. Njyewe rero nabonye mu bintu byinshi maze gucamo, nabonye itorero ryakora ako kazi neza. Ariko nyine hazamo wenda kuba abantu bamwe batarabyumva, na politike nyinshi cyane, politize cyane, kuba biterwa inkunga n'igihugu byonyine, ntibibe ibintu by'imiryango n'iki, cyangwa se reka wenda aho ngaho ne guhitamo akora komantere, kuko ni wowe uyu munsi ndi busabe ibitekerezo. Utekereza ute? Kuko mu kanya turajya mu nyigisho, unsubize ukoresheje inyigisho zitangirwa hariya mu itorero. Utekereza ute umuntu wavuye mu itorero, sibyo, akaza ari intore, ariko mu kanya akaba intore amayugi, mu kanya nk'ako guhumbya? Biba bitewe n'iki? Burya aba yaragiyeyo, ariko ubwenge n'umutima bigasigara aho yavuye, bigasigara ku mafaranga ye, bigasigara ku mutungo we, bigasigara ku modoka ye, akajyayo ari uburyo bwo kugira ngo arangize umuhango wa leta. Leta idukeneye mu itorero, reka tugende byanikize. Niho wajya kubona bamwe usanga basinziriye. Umuntu rero usinzira 3 mu cyumweru, buri munsi, mu minsi yose yamazeyo, ibyigishirizwe mu itorero ntabyumva, aragaruka akisubirira muri bya bindi bye. Ari nabwo usanga abo ngabo nyine nari mvuze ba gitifu, usanga bamwe na bamwe rwose nta n'indangagaciro z'ubutore bafite. Abenshi kabisa babizi, mu biganiro bijya bica ku maradiyo, abaturage batanga ibirego, gitifu yakoze ibi, ugasanga gitifu yihanukiriye yakubise umuntu, ugasanga gitifu yambuye umuntu amafaranga, yibye, bahora bahagarikwa, bahora birukanwa, turabizi. Ibyo rero bivuze ko hari inkumba
byinjiriraga aha bigasohokera hamwe. Icyo nicyo navuga ku bijyanye n'aho ngaho bava yari intore nyamara bagahindukira bakajya kubintoragura amababi nk'uko wari ubivuze. Wenda nituza mbere y'uko tugenda cyane reka tuze kuvuga cyane ku nyigisho zihatangira. Tumare wenda umfashe kumara amatsiko abantu ujya kumva ngo intore zatukanye kandi koko zikaba zihari koko zatukanye. Gira ikintu babwira ku bintu bijyanye n'ubwo kuko njye ndibuka ko nagezeyo umva guhindura kirima gusa kurenga Kigali nkinjira mu bukonje gusa nahise nkonja nk'iminsi 2 yose. Ku munsi wa gatatu nibwo nakangutse. Ndakubwiye ngo umuntu yazaga gutanga ikiganiro nkatangira nandika agatangira kuvuga nandika ku bya bindi ngo ndakubagana ndasamarika. Ariko mbwira ikintu cyambabaje ntabwo nzahanika yanjye yahisiye. Twavuye hariya ntakiyifite. Ubwo bameze nk'abo bagitifu. Hoya ntabwo ari ikibazo njye niba ari umuntu wayinyibye niba ari umuntu wacunze uburyo nanditse akayinyambura njye byaranshobeye. Nageze hano ndayishaka ndayibura burundu. Nyibutsa muri make ukurikije ibintu twahigaga ni ibiki. Okay. Mbere na mbere ukigerayo uzi neza yuko ukinjira muri ya sare intebe wari wicayeho wahasanze imyenda ya gisirikare n'inkweto. Njye nawe uzibibwira najyaga mubona rwose uyishinjagiramo reka sinakubwira habura iranka ngo ube kopora cyangwa serija nicyo cyaburaga cyonyine. Hanyuma rero umuntu uza kubona ya foto yanjye kandi ndayifite uze kunshakira muri la computer ushobora kubireba icyo cyonyine foto yanjye ndi mu itorero wahitaga umenya yuko icyo cyonyine wahitaga wumva yuko hari igihindutse ukuyemo imyenda ya gisivile wambaye ya gisirikare. Yego harimo bamwe bari bayambaye ku yindi nshuro ariko wari uyambaye bwa mbere byanze bikunze wumvise ko hari igihindutse. Iryo ni isomo rya mbere. Noneho nkatwe twari abanyamakuru twari dusanzwe ngo dukora inkuru zipika leta cyangwa se zijomba leta. None wumva yuko leta icyambere iragufite igihe cyose gushakiye yakubona ahubwo wambariye kwirwanira ugiye mu mwambaro w'abayirwanirira umwambaro wa gisirikare. Hanyuma rero iryo ni isomo kwaryo. Noneho amasomo nyirizina nubwo wowe wataye ikayi yawe cyumva yaratakaje nanjye rwose sigiye kubeshya ariko hari inyandiko mbona iwanjye nabitse twagiye dukoreraho imikorongiro. Yego sha. Noneho rero amasomo hari nk'isomo twahereyeho ryitwa gusigasira igisabo. Urabibuka ubwo ugeze mu mikorongiro njyewe ndashaka kureba cyane muri bya biganiro amasomo ya politiki. Hari ikintu bita abantu barambabarira cyane abantu bajya bakunda kunenga no kunyegana no gucirana imanza. Hari ikiganiro cyajyaga gica ku maradiyo atandukanye kuri Hot FM sinibuka sinzi naki kihaca cyitwa ubwirukirimbuzi. Ibintu byinshi byo ubwirukirimbuzi nibyo nasanze mu itorero. Guharanira Afurika kureba ukuntu umunyafurika yagaruka akasubirana za mbaraga yahoranye n'ibindi bitandukanye. Urebye kuri ibyo by'imikorongiro biza cyane muri Gicumbi. Ahubwo twinjire mu kureba ngo u Rwanda na Afurika ikintu cyadufasha kongera kuba ibihangange. Ntabwo byumvamo twigagamo amasomo menshi yabaga ari menshi. Urabona wenda itorero risanzwe rifite abarimu baryo bigisha ariko noneho hakaba n'abanyapolitike bazaga baje kutwigisha urugero usigasira igisenge se wawe handi twashizaga tenesi n'imigozi tukajya tuzamura ukabona ko iyo umwe atrebishi iyo umwe asitaye ntabashe kuzamura nk'uko ngo azamurire ku rwego abandi bari kuzamuriraho. Karya gatenesi burya kari gahagarariye igihugu. Noneho niba mushyize hamwe kugira ngo muzamure icyo gihugu mugikura aha mugire aho mukigeze hakagiramo abacika intege cyangwa se bakanyerera igihugu kirahirima. Kubita abaturage nabivuga akaba ngo ariko ibyo ngibyo urimo kuvuga ngo ni ibiki. Nyamuneka
ntabwo muba muzi icyo mukoze burya naryo ni cyangwa se n'abaturage nabo b'inkozi z'ibibi abaturage wabonaga ukuntu ako gatenesi twagateruraga wigengesera ngo hato katagwa biturutse ahubwo mugenzi wawe atazamura cyane wowe ukazamuragaho cyangwa se wowe utazamura cyane mugenzi wawe akazamuragaho kandi mukaguma mugacungana ngo hatagira uwusitara agatuma ikipe yose ugahirika igihugu mu manga ari wowe biturutseho iryo naryo ni isomo noneho andi ya politiki yo ni menshi kuza batwigisha amateka y'igihugu aho rwavuye uhereye ku ngoma ya cyami ukajya kuri repubulika ya mbere na repubulika ya kabiri kugeza kuri jenoside ndetse no kwihagarikwa ryayo amateka twagiye twiga ni menshi ndetse hagiye haza abantu batandukanye urabizi yuko tujya gusoza haje na General Kabarebe turamusuhuje cyane waduhaye isomo ry'amasaha agera muri 4 yose Mzee Kabarebe nkubwire ko twaturanye ariko yarinze yimuka aho twari dutuye ntanamuciye irye kugize utajyagayo bahungu ntabwo bakwemerera sashana ari nagakanguka nk'uku nguku nareberaga gutya nkatambuka nkigendera iyo uba nk'umuyobozi w'umudugudu wari kujya oya ahubwo umugabo wanjye ari umushoferi birumvikana ko umugabo wawe nawe yari yambaye ko yari atakiri mu gisirikare hanyuma rero amasomo yaduhaye ndibuka ko yaduhaye isomo rijyanye n'amateka yo kubohora igihugu abanyamakuru benshi ntabwo bari banayazi ariko mbega umugabo ufite imbaraga we wabonye ikiganiro cye ukuntu kimara iminota myinshi afite we Kabarebe burya yifitemo imbaraga cyane mukundira aza urugamba kuva mu kagari kugera ku murenge kugera ku karere no ku ntara noneho ukuntu azi kuganira ku buryo udashobora kurambirwa hari umuntu ukuganiriza iminota 10 ugahita wumva ubaye bored wumva buri munota Kabarebe aba afite ijambo ari buvuge wari ugiye gusinzira agakanga cyane niyo mpamvu ntabwo wagombaga kumusinzirana kandi abandi barimu ikikubwira yuko iryo somo ritaryoshye umwe asohoka undi asohoka ugasanga muvoma baracicikana baranyuranyuranamo ariko we ukurikirana ijambo rye mpaka ashoje nibuka ko yashoje amateka y'urugamba asozereza nyine igihugu kibohowe noneho dutonze umurongo tugiye kubaza ibibazo mubaza ikibazo kijyanye na operation Gitono noneho asa naho atangiye bundi bushya avuga noneho amateka y'urugamba ingabo zarwanye muri Kongo abanyamakuru dusohotse bamwe barambwira bati wadukoreye umuti yamvugo y'ubu wadukoreye umuti utumye tumenya ibyo tutari tuzi amasomo ni menshi rero kugira ngo umuntu ayavuge yose hari Rucagu nabo ubwo yagiye umva ikindi kintu nakunze mu itorero sinibuka wa mugabo w'igikara wari yarinda n'abahariye mazina narayibagiwe umugabo ari umwe nibuka witwa Didas wadukoreshaga siporo ndamusuje nawe hari umuntu wafashe ijambo hakobora se kabonekara kaboneka nawe yaje kutwigisha ariko we hari uwavuze ngo mushime turishimira ko ibi bintu nta kuboko k'umuzungu kubirimo yego ati kandi ubu ngubu nta nubwo binabashimishije kuba turi mu bintu bimeze bitya bitari mu kuboko kwabo mu by'ukuri kuba itorero ry'igihugu hatari mu kuboko k'umuzungu wowe ubibona ibyo ni ibintu byiza cyane kuko hari byinshi dutangiye kujya tuvanamo akaboko k'abazungu urugero nk'amatora ntabwo tugitegemeye abazungu rwose amatora uzi neza yuko abanyarwanda tuyikorera hakabaho abakorerabushake bakubaka ubwihugiko bagakora ibintu byose amatora mpaka arangiye akaboko k'umuzungu kavuyemo ku buryo umuzungu atazanye ifaranga amatora agomba kuba kandi noneho uzi neza yuko iyo umuzungu arimo we aba ashaka kugutegeka ibyo ukora ndaguha amafaranga ariko kora ibi ndaguha amafaranga ariko kora ibi utabikora ahubwo akabinenga hari gutsinda kanaka ugasanga izo komenti nizo zikurikira ayo matora kubera yashyizemo amafaranga iryo torero rero naryo kuba nta muzungu urimo ashobora kuza agategeka yuko batwigisha iby'iwabo ariko noneho turigishwa n'abanyarwanda aho nongera ngo tugere impamvu nshaka ko tuhagera ni iki
ubu hari icyo babyita ngo iki alienation aho usanga umuntu ayoboye hano ariko mu by'ukuri gahunda yenda yarize iyo ngiyo sibyo hakorwa iki kugira ngo abana bigishwa hanze nubwo ntazi niba bizakomeza kubera iyi covid n'iki abana bize mu hanze kiriya gihe bahabwa mu itorero burubona gihagije hakabaye habaho nka fezi ebyiri fezi ya mbere na fezi ya kabiri ubwo ni faze mu gifaransa cyangwa icyiciro cyane bariya baba mu mahanga wa mugani abenshi burya wasanze yuko nta n'ikintu mu Nyarwanda bazi burya nagize amahirwe yo kugerayo benshi burya bivugira indimi zo hanze hanyuma rero hakabaye faze ya mbere ayo mahugurwa bakayabona itorero bagakora itorero hakabaho na faze ya kabiri yemwe no kuri twe byakabaye bityo n'abandi bose nabo bagitifu bagasubirayo hakabaho faze ya mbere n'iya kabiri kugira ngo byibura barebe suivi nyuma yaho tubahereye amasomo byibura muhagaze ahangaha mugeze ubumenyi twabahaye icyo nicyo navuga gikwiye kubaho cyane cyane kuri bariya bana indangamirwa niko bitwa itorero ry'abana biga mu mahanga ngira ngo bitwa indangamirwa ndumva nibuka neza niko bimeze bariya rero igihugu cyakabaye wa mugani kibaha ibyiciro bibiri by'amasomo kugira ngo noneho bacengerwe neza n'imiterere y'igihugu cyabo hari reka wenda tuvuge ku kintu tuvuze kuri icyo ngicyo cy'uburyo abanyeshuri bava hanze cyangwa se bigira hanze ugasanga bameze nk'aho baharanira inyungu n'ubundi z'aho bize ugasanga nyine imitekerereze yabo n'ubundi nubwo umubiri wabo uri hano roho yabo cyangwa se ubwenge bwabo bwibereye hakurya iriya icyo ni kimwe nyuma y'itorero abantu bakagombye guherekezwa gute kugira ngo bagume mu butore impamvu nkubajije iki ngiyi mu itorero niho amarira mbunze mu maso bazanye iriya disikuru ya Leopold wa kabiri abwira abamisiyoneri uko bazaza gukoroniza Afurika kandi bakaza mu makanzu nk'abihaye Imana briefing mubyita ngo iki siyasa amabwiriza adaca ku ruhande ntimuzasangire nabo ntimuzagire ukunukunuku muzababuze kuvuga Imana n'ibindi ntimuzabigisha Imana kuko ntimuyibarusha ibintu nk'ibyo ngibyo si ubwa mbere nari numvise iriya baruwa kuko urumva mu bwirukirimbuzi nari narayumvisemo turanayijora dufata umwanya turayisoma ku buryo hari n'abari babihaye umukoro sinzi niba muhari mugerageze wenda mubikorera mutarabikoze nagize ingorane nyine groupe yabo sinaba nkirimo ni ukuvuga ngo bari bavuze ko bazayifata bakayitradwiza no mu kinyarwanda neza nta kubanza gihari ikinyarwanda cyayo kirahari iriya baruwa gusa nkavuga nti niki abantu biga hanze abantu ndibanda ku bantu biga hanze kuko usanga bameze nk'aribo bari designed kuyobora mpamvu aribo designed kuyobora nuko iyo tugiye gutanga akazi tureba amashuri umuntu yize sibyo twamara kureba amashuri umuntu yize niba hakorerwa n'ikizamini simbizi hashobora kuba hakorwa ikizamini ariko cyane cyane noneho ibirenze ibyo plus afite ubwo bushobozi bwo kuba akomoka mu bayobozi ni nabyo bimufavoriza no kujya kwiga hariya hanze sasa ririya torero ubona ryafasha gute abo bantu kuza gusavinga nkoreshe muri iyo mvugo kuza gukorera inyungu z'umunyarwanda mbere y'inyungu z'abandi bantu cyangwa aho yize cyangwa ahandi hantu abenshi iyo bagize amahirwe yo kujya kwiga mu mahanga yiga ashaka n'uko azabayo akigumirayo niyo mpamvu buriya dufite diaspora benshi ariga yamara kugira iyo PhD agashaka akazi aho ngaho wenda akamuhemba menshi hari abonzi rwose bagiye barangiza muri Amerika bigumiyeyo niyaje mu Rwanda araza akatera ibiraka akisubirirayo ririya torero rero riba rigamije kumukundisha igihugu cye mbere ya byose kugikunda kugikorera
babashishikariza no kuzagishoramo imari mu gihe bazaba bamaze kubona amafaranga. Uriya bijya bishimisha cyane iyo habaye Rwanda Day muri biriya bihugu, umukuru w'igihugu aho agenda akaganira n'abanyarwanda bariyo, biriya bibashyira muri mudi yo gukunda igihugu cyabo no kugishoramo amafaranga. Itorero rero rigamije kubakundisha igihugu cyabo, ntibumve yuko ayo mahanga barimo, yego hari byinshi bashobora kuhabona birenze iby'ina, ariko noneho nta haruta iwanyu, nta kigomba kukurutira iwanyu. Ibyo ukora byose bikore, ariko ushyize ku mutima icyo gihugu cyawe, ntawe uzagikorera uretse wowe. Uvuze Rwanda Day mpita numva amarira mbunze mu maso. Hari igihe His Excellence yaravuze ngo mujye muhaha, ariko imico yabo neza imvugo yabivuzemo, ariko byarashimishije. Mana wenda avuga ariko ni umuyobozi dufite cyangwa mbese nta hantu ukuntu bivuga, ukabura ukuntu byita, ukumva wasimbuka, ukumva arababwira ati mujye muhaha, ariko bimwe mujye mubireka, abantu ntabwo bafite imico myiza. Urabona Rwanda Day wenda iyo uri mu kiganiro ugenda wungukiraho byinshi, ntihagire utangazwa n'uko wenda twari mu itorero tukaba tugeze no muri Rwanda Day. None se si bimwe ni uko bakuru Rwanda aho uri. Yego, urabizi neza yuko diaspora tubita ngo ni intara ya 6. Dufite intara 5 enye n'umujyi wa Kigali, none hiriya ni intara ya 6. Nabo bafite ubuyobozi, burya bagira uturere n'imirenge. Burya nabo bafite, buri wese afite agace abarirwamo. Nigeze gutumira umuntu wayoboraga diaspora ku rwego rw'isi, ubwo bazaga mu kwiyamamaza kwa perezida muri iyi manda turimo. Ambwira yuko burya nabo iyo bariyo abazi ngo ndi umunyarwanda, ndi mu ntara ya 6, ndi mu karere ka wenda ka Paris, ndi mu karere ka hana. Birya rero biriya Rwanda Day, iyo umukuru w'igihugu yagiye akaganira nabo, ujya ubona ukuntu nabo iyo bahuye nabo baba bishimye. Birya bituma n'abandi barwanya leta babona yuko naho bari hari abanyarwanda kandi bakunda igihugu cyabo. Ntibumve yuko umuntu utari mu Rwanda wese ari umwanzi wabo, ntabwo ariko bimeze. Iyo uvuze abarwanya leta bashaka ko iki kintu gisobanura. Yego, iyo uvuze abarwanya leta hari umuntu uhita uvuga ngo ni abanzi b'igihugu. Donc abarwanya leta egara abanzi b'igihugu. Ese niko bimeze? Nawe ni kubyumva? Oya, ntabwo ari umwanzi w'igihugu, kuko burya twebwe mu gisirikare n'umwe mu Rwanda nk'igihe twabaga turwana n'abacengezi n'abandi, burya nawe yabaga arwanirira igihugu. Burya nawe yabaga agishaka, agikunze, ararwana, aremera araswe, ariko nawe ararwanira igihugu cye. Yego aratsindwa akaneshwa, akayoboka akamanika amaboko, akaza tukamwigisha, ariko burya nawe arwanirira igihugu cye. Ntabwo navuga ngo ni umwanzi w'igihugu. Et puis le problème, vous êtes frères, vous parlez la même langue. Nahoze ndimo kumva ikiganiro cy'umwana ni bari gentil. Sinibuka neza abantu nagiye numva batandukanye kuri ibi by'uru ruzinduko rwa Samia Suluhu. Ibintu nishimiye nkumva nabyo, ndetse hari ibintu bisigaye binjyana muri extase, nkarutwa n'umusinzi cyangwa umuntu wanyweye urumogi. Ni ukuvuga ngo Julius Nyerere hari aho yaje hari isabukurura commemoration kuriya nyine kwibuka kunamira. Hari aho yaje yifatanya mu mihango yo kunamira abazize jenoside yakorewe Abatutsi. Ijambo yaravuze ngo bishoboka bite ko abantu bavuga ururimi rumwe, bahuje ibintu bitandukanye, muhaguruka gutya mukagenzanya gutya. Noneho aho ngaho uvuze uravuga ngo uriya nawe ngo abarwanira igihugu cye. Birantangaje. Ubwo siyasa y'inkotanyi sha. Ariko siyasa twajyaga turirimba ngo siyasa ikuwe kwa Rwanda. Iyo siyasa rwose ntabwo ari mbi. Naguha nk'urugero, nkunda gutanga ingero.
twari dufite umumajoro witwaga Ninja ariko ubu ngubu bamaze kuba nka koroneri ntabwo muheruka ni umwe mu bayoboye ibitero by'Inyange muri rya shuri ry'abana baje bakabaganga abahutu n'abatutsi yego babandi barimo abatoranyijwemo intwari Ninja ni umwe mu bayoboye ibitero byagiye kwica bariya abana b'Inyange ariko nyuma yaho yaje kuza mu gisirikare cyacu kikiri RPA ubu ni RDF urabizi noneho abantu bakavuga bati hashwi umuntu wishe abantu Inyange ntabwo akwiye kuba mu ngabo bijya bivuga yuko General Kabarebe yababwiye ati musigeho burya nawe yarwaniriraga igihugu cye vraiment yakundaga igihugu cye bravo Kabarebe ubwo ni numvise abantu bagira induru bavuga ngo babatongana ko atavuze titre yajya ni General ni General bravo mon General bravo mon General afande respect hanyuma burya abasirikare biyo barwana ntacyo baba bapfa niyo habaye imishyikirano barasangira bagahurira ku iriba rimwe bakavoma n'abariya rero barwanaga mu gicengezi burya nabo barwaniraga igihugu cyabo bumvaga bagishaka bumvaga rwose inkotanyi zakibambuye bageze amahirwe bagisubira nuko zabarushije imbaraga zikaba neza bivuze ngo abarwanya ubutegetsi ntabwo donc dushyiramo gukuba ntabwo ari ukwanga igihugu noneho rero sasa ntabwo abantu baze kunyumva neza niho abantu benshi batananyumva hakorwa iki ngo abarwanya ubutegetsi sibyo kandi noneho twebwe turi ahangaha turi muri ubu butegetsi tubumve gute donc hakorwa gute kugira ngo tubumve gutyo nyine nk'uko General yavugaga ati nawe rega n'igihugu cyo baba bashaka cyane hakorwa iki ku mutura hagati y'abaturage n'abandi donc babyumve gute cyane cyane ahantu uri bunjombere agashinge ni kuri social media yego baratukana babane gute donc bumve gute ubundi ntabwo nubwo ukunda igihugu cyawe ariko ukaba utishimiye ubutegetsi buriho mu Rwanda ntabwo uzabukuzaho social media ntabwo uzabukuzaho izo mbuga nkoranyambaga izo hose byo gutukana ukica utapfuye ugakwiza ibihuha ngo kanaka yarapfuye kandi ariko ikintu kimbabaza Viati ikintu kimbabaza nkarira nkabura ahantu mwirwa muri 90 urabyibuka bavuga ngo bagiye guhamba Rwigema ndashima uhoraho naturanye n'abahamya ba Yehova bambwira ko atari byiza kwivanga mu butegetsi haba kubushyigikira haba kuburwanya icyo kintu nyizi kuva ndi umwana numva muri 90 wibaza imyaka nari mfite abandi barasohotse bajya guhamba imitungo bagarutse basanga ndicaye baravuga ngo ndasuzugura ndavuga nta kibazo mu bayihambye ndimo ntaho nagiye kumva mama Goreti ndagushimiye cyane urumva musaza w'Umuvunyi byageze harapfa urumva hanyuma n'umukobwa we nawe ari inshuti yanjye wari waratumye nyine ngenda muri urwo rugo nawe yageze harapfa mama Goreti n'umwana wawe Olivier Papi ndabashuhuje kandi icyo gihe byari reka nkubwire tegeko Kacyiru hano iwacu hari Kacyiru nta nubwo hakunze ari mu mayaga intonge nigaga mu 8 icyo gihe rero amashuri yarahagaze buri wese tujya gukora animation duhambe Rwigema umujyi turakaba imitumba turabyina tuyibyina hejuru umva ikindi twahamye Rwigema umva ikindi noneho mwumvishe ikindi noneho gituma mubwira ko ikintu cyo kurwanya ubutegetsi ntajya mbikora kandi noneho no gushyigikira ubutegetsi ntajya mbikora muri 93 haba haje amashyaka bakajya badusobanurira neza akantu ku kandi impamvu inkotanyi zateye byose nkabyumva muri Eto Kicukiro bavata umuntu tuzafatana ikinyamakuru umuntu tuzafatana ikintu kijyanye n'ibintu by'ishyaka azajya ataha yego aho naho mbamenye ko nta kintu cyo kwifatanya n'ubutegetsi ejo bundi ahangaha jenoside yaramaze kurangira haza ibyitwa gacaca inshuti yanjye byarinze birangira utagenda ndajya kuvuga iki
byahise birangira cyakora umunsi umwe nazamutse nigiriye aho bita mu Kabagari ntamenye ko inama yabaye babaranyicaje ndicara narabikurikiranye hasanga umuhungu arimo arashinja abantu ibyo ngibyo reka mbyihore narabikurikiranye cyane nari ndi mu itangazamakuru nari mu kinyamakuru Urumuri hariho n'igihe tuzanaganira uko byari byifuza ko itangazamakuru ryari ryifashe mu gihe cya Gacaca nyuma ya jenoside mu gihe cya Gacaca noneho rero intore iyo zitukana nabo zita abarwanya ubutegetsi wowe buri ubibona ute hagati gusubizanya bakacirana imizi y'ikuzimu ukabona abantu bayagaye ukabona abantu bazuye imigara ngira amahirwe yo kujya ku mbuga nkoranyambaga gake cyane njyaho nka rimwe mu mezi 3 yego ariko ibyo uvuga hari igihe nanjye mbirora nkumva binteye ubwoba gusubizanya rero ngira ngo ahubwo intore ziramutse zicecetse n'iryo kosa mbona niryo kosa mbona gusa ibyo bitotsi hari ujya avuga ngo ariko bajya babisaba twari tuvuze ku kintu kijyanye no kwishimira no gupfusha abatapfuye icyo ntabwo turi bukivuge cyane kuko ni ikintu kizwi ntabwo ndi kiraremereye tuvuga no kwishimira ko Rwigema yapfuye bakajya gushyingura imitumba noneho sasi y'umuntu utari muri buno butegetsi apfuye wakwereka ibyishimo abantu baba bafite hano reka babwire ni ukuri ntabwo ibyo bintu mu kinyarwanda bigeze bibaho ntabwo byigeze bibaho mbabarira umbwire wenda tuvuge ibyo by'itorero tube tubishyize utekereza ute ku muco nyarwanda wo guherekeza umuntu witahiye ukareka kwirirwa umukurikiza amagambo mabi kuko n'ubundi aba yarangije wenda reka numve aho ushaka kuganisha niba bavuze ngo generali Mudacumura yiciwe mu bitero ibinini aho ngaho burya nanjye numva nishimye kuko numva yuko umusonga ugabana kuko rero ariko ngabaho ibitero ugasanga twoherejeho ingabo zijya kurwana nawe kandi ari umunyarwanda upfuye zikahapfira ariko reka nkwereke uwo nguguye ku rugamba rw'amasasu we ndumva kumubabarira nanjye ndigaruye ariko reba nk'umugore uherutse gupfa witwa Claudine Mukashema ni Claudine niba ngo abigengo yarakoze ibiki nta nubwo nakurikiye cyane gusa nabonaga ifoto y'umudamu mwiza umva umudamu ubona amaso ahantu hose mwiza koko umva uzi ukuntu abantu bishimiye ko yapfuye gahinda karangiye ayo ni amarangamutima ya buri muntu nawe ufite impamvu agahinda kakwishe uzi impamvu agahinda kanyishe nuko buriya mu kinyarwanda ntabwo ubuzima burangirira hano abanyamadini bo bazi ko ngo iyo umuntu apfuye ngo abasinziriye ngo bikazabazwa ku munsi w'imperuka mu kinyarwanda ntabwo iyo umuntu apfuye biba birangiriye hano biba bisobanuye ko ashobora kuba atangiye urundi rugendo mu bundi buzima sibyo kandi ejo nawe uzamusangayo bivuze ngo ushobora kuzasanga kurusha experience hariho n'igihe wenda baba bajya heza ntitubizi twe tukaba tubitinya ugatinya gupfa kandi abapfuye babayeho neza noneho abakongomani bo baravuga ngo tusopeye isiba ngo ngo mayiti nta murambi ijyana mayiti nta cyaha ijyana bivuze ngo niba yari na mubi sibyo icyaha cye cyavanyweho n'urupfu ni nako Bibiliya bivuga buranga ibihembo by'ibyaha n'urupfu abantu benshi bahita babihuza akavuga ati buriya iyo umuntu yapfuye ikintu uba ugomba gukora nta kindi usibye kumwifuriza iruhuko ridashira ukicecekera kuko nawe ariyo nzira sibyo cyaraziraga kuvugira nabi ku muntu wapfuye uko yaba ari kose nakubwiye yuko ari amarangamutima ya buri wese cyane ko ibyo ngo wapfuye n'uburyo babishyizeho commentaire igihe ntabisomye ntabwo wabisomye ntabwo nabikurikiranye ariko nyine bifate ubihuze n'abashyinguye umutumba sibyo yego ubihuze cyane ukuri turi mu bujiji Imana idutabare kwishimira yuko umuntu ngo yarwanyaga ubutegetsi ngo akaba apfuye uwo ni Rwigema kwishimira yuko umuntu wahoze aba hano akaza guhunga wenda ku mpamvu ze bwite ntari burondore cyane igihe kikagera akava mu buzima amafoto yagakwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga bamushinyagura yarangije gupfa ukuntu ubibona njyewe ukuntu mbibona
mpita mvuga nti turacyafite akazi kabisa. ariko urabona ko duhamba umutumba twibeshyaga, ntabwo twari tuzi yuko hari undi uri inyuma ugiye kuza noneho agapanga agakora n'ibirenze. aha twaribeshya gukoresha akantu keza cyane, kwica umuntu cyangwa se kwishimira ko umuntu yapfuye. uba wibeshye we, bagiye ni nkaho urumva, ni nkaho umwuka we n'ibitekerezo yari afite ni nkaho Imana ibifatika bitereka mu wundi muntu. Njye niko maze kubibona, ni nkaho ibifatika bitereka mu wundi muntu ikamubwira iti noneho genda ujye hariya wongere uvuge, ikamuyobora nawe uzapfa bagukureho zongera mbiterure. Nese niba ari Imana ishobora byose twabivuga gute? Kwica umuntu umuhora ibitekerezo bye, kwica umuntu umuhora ko mutavuga ibintu bimwe, cyangwa se kumurwanya, cyangwa se kwishimira ko yapfuye n'ubujiji. Twigarukire mu itorero. Ni amarangamutima nibyo. Imana yaturemye niko yaturemye, kandi burya tujye tureka buri wese akora ibye. Uwo nguwo ufite umwanya wo guterana amagambo n'abatavuga rumwe na leta ashobora kuba ariko kazi ke, agahemberwa se. Nabyo njya numva ngo barabahemba, ariko niba ari byo byaba biteye agahinda. Ni bwa bushomeri wenda ahari ahantu kimwe nuko nitubigarukaho nzabikubwira. Kera mu itangazamakuru twigeze kujya tugira abanyamakuru bakorana na babandi bari hanze batavuga rumwe na leta. Yego, tukaba tuzi ngo iki kinyamakuru n'iki ni network ya kanaka nyuzamo ibitekerezo bye. None rero byaroroshye, YouTube uriyicarira uwawe na kamera ukavuga, warangiza ugatereka ugafunga. Waba utukana, waba usebanya, waba ugira gute, nta hantu biri buce ngo babanze ngo bacekinge bakubwire bati ibintu byo kwa Chief Edit. Yego, Chief Edit yanyongaga inkuru. Ntawe uri buyinyonga, kimwe nuko nawe ateho barasa. Iyo usuje umuntu umwe unusoza undi uhita na Maurice kandi ndagushobora. Maurice se ntiyazamutse mu ntera imbere naho ubu ni Chief Edit ahandi hantu imbere y'urugwiro hariya. Yego, nuko rero ibyo ngibyo nk'abo ngabo tubarekera akazi kabo, ubishoboye ajya bikora, basubizanye hagati yabo. Gusa icyangombwa nuko buri wese yakabaye azirikana icyo akwiye gukorera igihugu kizakigirira umumaro. Itorero ry'igihugu, intore zaritorejwemo, sibyo ko numvise mpyisavuga ngo hatose ngo yarabavunjiye, yarababwiye ngo hatozwa imbwa sha, umuntu arigishwa. dore zirumva ataramukasoye ukuntu bivuga rero ariko Imana yazamuhuje na Mpyisi, ubundi uriya namugeraho ntabwo bashakisha nimero zo zamubona. hatozwa imbwa sha, umuntu arigishwa. urumva noneho burya najyaga nkunda gukurikirana ibiganiro bye ku maradiyo. Nuko radiyo imwe yakoreragaho abo umuryango we baragiye baramubwira bati ni mu mwambura umwanya, nyuma yaho numva yimukiye ku yindi ari gusinya umwumva, ariko ngewe iyo namwumvaga nafatiragaho. erega iriya ni inzu y'ibitabo. None se niba umuntu akubwira ati nabaye umwiru w'umwami, ni ibintu byinshi, ahubwo buriya hakabaye habaho uburyo bwo kumufasha biriya bitekerezo kubishyira ahantu hamwe, noneho bikazafasha b'ikinyejana kizaza. Harya bajya gutarura umugogo w'umwami se wagiye kuburana Pasiteri Mpyisi, sinibuka cyane nuko yavuze se ndi umuhindi. Yagiye kuburana muri Amerika, aburana umugogo w'umwami, baraburana baratsinda, babona bintu ndashaka kuzafata umwanya nkabishakamo igitekerezo cyabyo neza, nkamenya ikintu kibihatse. Kuko iyo bakubwira ngo abantu bafashe umwami umwe baramwirukana mu gihugu, barangije umuhungu we afata abyaye kandi yarabahaye igihugu yaragituye Imana yabo, barangiza undi nawe akagwa ishyanga kuriya, hari ibintu byakagombye gusobanuka, tukamenya ngo amakosa yakozwe mu kintu runaka tuzayabaza andi. Kuko ahangaha ndabivuga nka rubanda banyumve neza, nta titire, nayo mpamvu Imana yamfashije nta hantu na hamwe mpagaze. Ni ukuvuga ngo sibyo,
kugira ngo umugogo w'umwami utahurwe habayeho kuburana. Habayeho kuburana, bagiye mu rukiko, abo mu muryango we wa hafi bashaka kumwimana. Iki habayeho kuburana, abo mu muryango we wa hafi bumvaga umugogo w'umwami ugomba gutabarizwa mu mahanga. Yego, noneho delegasiyo yaturutse mu Rwanda yishaka yuko umwami umugogo w'umwami atabarizwaho aho abandi bari. Yes, mu gihugu cye. Ajya nimwima mushirarungu, ngira ngo bamujyanye iyo ngiyo, ntabwo nibuka neza. Nyanza hari. Reka nkubwire inshuti yanjye, amateka y'u Rwanda yo sibyo ni ikintu ku bwanjye kitakagombye kwigishwa dutangiranye n'ubukoroni. Ni ikintu cyakagombye kumanuka tukajyana mbere. Abanyarwanda bari babayeho gute? Mwitubwira ngo bari babanye neza sibyo? Ubwo wenda banasimbwemera. Mwitubwira ngo bari babanye neza, ibintu byari ibintu, umubyeyi yakamiraga undi, bagahana inka, bakabwirana ibiki, tubimenye nabyo, ariko n'amakosa n'ibitarabaye byiza cyane nabyo tubimenye. Uti kubera iki? Reka nguhe urugero impamvu mbivuga gutya, reka nikubwire wenda utaza kujya mu burondogozi. Iyo ugiye muri Bibiliya usanga hari ahantu Dawidi yarongoye umugore abanje kwica umugabo we. Ese agakosa kameze nk'ako kanditse muri Bibiliya ntabwo kaba karabayeho na hano mu Rwanda? Ni urugero sibyo? Ikisari mu basemuye Bibiliya mu Kinyarwanda akajya gusa nk'ako ngako ntabwo kaba karabaye mu Rwanda. Buriya rero kari akantu gatuma nusoma Bibiliya. Niyo mpamvu abantu benshi bakunda kuntuka bakambwira ngo mujye mwisomera Bibiliya ngo musome amateka y'Abisirayeli ngo ubundi mwigendere. Oya, buri mpamvu njye nyasoma nuko nzi neza ko Bibiliya yakuwe mu bice bitandukanye sibyo by'isi. Wasanga akantu nka kariya nako karabaye hano, cyangwa n'akandi kajya gusa nako k'ikosa ry'umwami runaka sibyo, kandi ku buryo twicaye tukabibwirana yaba ari impamvu nziza, yaba ari intandaro nziza yo kwiyunga. Abanditsi b'amateka nyine bazabiducukumburira babitubwire nk'uko bivuga. Yes. Noneho rero mbere y'ubukoroni byari byifashe gute? Byari byifashe abantu babimenye. Uko u Rwanda rwari rwubatse icyo gihe hakorwa iki kugira ngo rugaruke tuba ari byo tugenderaho tubashe kubaka u Rwanda rushya? Buriya umuntu utamenye ejo hashize ntabwo ashobora kumenya neza ejo hazaza. Ahubwo uba umeze nk'uri kugenda gusa mu gihu, cyangwa se wenda n'ubizi akabyihererana akavuga ati ibintu nabikomozaho ndi nkande, nabikomozaho ndinde, nimbivugaho ndaba ndangaragara gutya, cyangwa ukanabyibura kuko uvuga utekanye nkanjye nk'urugero. Ibi ni ukwihanduza icumu. Sinize amateka ngo nyinjiremo neza. Ibitabo nasomye by'Ikinyarwanda nabibara. Ariko hari ikindi wenda ukomojeho gisa n'abantu batinya kuvuga. Gutinya kuvuga nyine nibyo nakubwiraga. Abavuga ati ndavuga iki, nimvuga bakambaza ndasubiza. Jewe urabizi ko nakundaga gukora ibiganiro birimo amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu. Mu kiganiro nitaga Magi Time. Yemwe no mu biganiro nabashije gutanga ku yandi televiziyo. Magi Time ari igihe nasubiziraga gutya nkajya numva ibintu uri kuvuga nkajya ngo ndi kubirota. Noneho hari igihe nakoraga ikiganiro, noneho umuntu akambwira ngo ese ngo buriya ntibari bugufunge. Noneho sasa nkavuga nti mwebwe mwibwira yuko iyi leta iniga itangazamakuru nk'uko mubivuga. Imyaka yose na 15 namaze kuri radio, nta n'umu-CID urampamagara, nta n'umuntu wo muri gisirikare urampamagara, nta muntu wo muri urampamagara. Yabayeho nyuma naravuye kuri radio. Ubu rero abantu barayitinya. Buriya nayo yubatse, sinzi impamvu yubatse izina mu buryo bwihuse cyane. Nyine none se rega ikora akazi gatuma muri riba habamo anti-criminal. N'urugero habamo icyo ishami ryo kurwanya ibyaha, crime prevention, bitari byabo sibyo. Kuki icyo ngicyo atari cyo cyihutirwa wenda ngo abantu bari cyo bayimenyaho. Ariko ko akantu henshi ari abanyamafuti bavuga bati ribiraje ruwari n'abana biswe ribi. Bamwabuza bo murongora uko n'abagore nanze babuza n'abarongora ngo bagane muri ubusonga. Hanyuma mukajya gusambanya utwana. Kurongora utwana tw'imyaka 10. Rero ribu inshingano ifite
sinzizi cyane ariko niba bakubwira ngo ni abagenzacyaha nawe tekereza ku bwa Kinani abitwaga Rwasire niyo bayivugaga warara kugenda ukajya guteza mperutse guherekeza umuntu yitabye ribu yamuhamagaje navuga ariko ribu ni abantu nkawe ni umuntu uri buhe ibisobanuro ukabyumva yasanga kuko bidafatika cyangwa se wananirwa kwisobanura akaba yagushyikiriza ubutabera tugenda atitira twahagarara ikirenge atitira ku accelerateri y'imodoka ngo vu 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 ntabwo wamurenganya none se nyine babiterwa ni ariko yaragiye we n'umwavoka twahuriye n'umwavoka we turisobanura turataha dusohotse ajya ahantu agura inkoko agura amafi atinyeza amahirwe ntisigarane ntabwo yari kugusigarana nyine kuko yari mu makosa se basi ni abantu bamugerekagaho ibyaha by'inyandiko mpimbano no gutanga ruswa bari bapfundikanyije impamvu umuntu yagira ubwoba reka nyikubwire biravugwa ntabwo nzi niba ari byo ariko biravugwa ko umuntu ashobora kuba agushaka bakakupangira icyaha bakagishyira n'ubu ku mbuga nkoranyambaga kuri ruriya rubuga rwanjye rwa YouTube basa ubu baracyari kugucurira ibyaha uretse ngo gusa ngo witonde ngo uzajya bakarasira nawe damange ngo naregetse umva Jerry njya mvuga ngo ibintu iyi leta yanga ndabizi icya mbere ni ugupfobya jenoside niyo mpamvu nashimye uhoraho ndongeye ndashima uhoraho wamfashe mu 2013 kanjyana kuri radio flash burya nari nazungurutse n'abanje kwa Kenyesi baranyangira kuri TV baranyangira ndangije nshaka Oswakib ndamubwira ntumva rero mvuye ahantu habiri niwanyu naho nahakubise amazuru ariko ndareba mbona ntazi ibyo ari byo kuba ko badahemba kandi nanjye ntabwo nari niteguye gukorera ubukwe mbwira mbigenze ne kugira ngo twatangiye tudahemba mbigenze ne kugira ngo mbashe kujya kuri radio ko mbikunda ubashe kuvuga Osaki mune wangiriye inama yanyicaje ahantu muri cave ahantu muri Sky Hotel ndashugusuje muzeje Gerard ndagusuhuje baba muri Tonto Gerard ndagenda turicarana ahantu gutya mugakwa ari nka mu gitondo dusangira breakfast arambwira tumva rero ntuzongere guca ku munyamakuru ntuzongere guca ku muntu ngo nuko wumvise ngaziranye n'abantu bahariya genda straight kuri reception shasi ibyo nari kwibwirwa buriya niyo mpamvu buri muntu muri ubu buzima akeneye menta sibyo genda straight kuri reception usabe audience kwa manager ndagenda asanga agakobwa kitwa Letitse ndagusuje akazi nuko ndakabona maze ndagenda niga ndamenya ngo ni iki leta yanga ni iki nibiki wavuga bikaba byaguteranye na leta cyane cyane wa mugani gupfobya jenoside ikintu iyi leta yanga gikomeye cyane ndetse abantu dukora mu bijyanye n'itangazamakuru dukwiye kujya twitondera ikintu kijyanye gupfobya jenoside no kugira ingengabitekerezo ya jenoside ibyo bintu mu biganiro ukora nuramuka hari aho utsikiye ugakora iryo kosa aho nugenda rwose ntihazagire ukurira naho abo birirwa bakubwira ngo leta baracyagupangira dosiye icyo kintu wowe uzi ko ntawe uhuriye nacyo ibindi ari ibiganiro bisanzwe ibyo rwose ubunararibonye mfite ntabwo ari ubwo muri buno buzima bwa none njye mfite ubunararibonye bwo mu bundi buzima nabanje kunyuramo kirazira kurwanya ubutegetsi noneho kirazira no kwifatanya n'ubutegetsi ibintu ni bibiri urumva kugenda ukigira agati gakubiranyije n'ubutegetsi umenye ngo niba hari ibyo utarimo kuzamo mu nshingano neza igihe uzabibazwa nawe uzabibazanwa nabo sibyo noneho nuhaguruka ukajya kuvuga ngo ugiye kurwanya ubutegetsi urimo urashyira urutoki rwawe mu jisho ry'intare intare ntabwo izabura kukurya cyane ibintu ni hariya hakurya ariko wowe hagarara hari we busizo ariyo busizo riwe gice hanyuma rero nanone icyo ni igitekerezo cyane ikindi leta yanga umuntu ushaka kuyaka ubutegetsi ku mbaraga aho ntabwo izagukunda kuko nayo irazifite
iyi leta ifite imbaraga, sinzi aho uzakura izirenze izayo rero kugira ngo uyake ubutegetsi. Nushaka kuyaka ubutegetsi ukoresheje YouTube aho rwose ntacyo uzageraho, ntabwo nkwijeje. Niba ngombwa hari aho numvise, ntabwo nzi niba ari ibyo, ariko n'ikinyamakuru kimwe hano mu Rwanda cyabitangaje nacyo gikorera kuri YouTube, ngo bishyura, sibyo? Bishyura urubyiruko bakaruha amahugurwa y'ibyumweru runaka kumenya gusubiza abantu kuri social media. Iyo ni imwe muri tekinike zo gucunga umutekano w'igihugu cyawe. Abasirikare barinde ku mupaka, urwo rubyiruko narwo rukora akazi ko kudemantisa bya bindi byose bituruka hanze, babicagagure babishwanyaguze, babisenye bihuriremo. Niyo mpamvu nigeze kukubwira ngo ahubwo wambajije ngo intore zirirwa zitukana n'abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi, ndavuga ahubwo kutabisubiza n'ibyo bibi, ku buryo urugero mu minsi ishize burya padiri yari abo bantu bo hanze yari yabifatiye rwose, yabahagaritse amaraso. Ariko nyuma yaho aho habonekeye ababasha kuvuga nibwo ibintu byagiye bisobanuka. Buhita burire ko hano mu Rwanda pe, njye nigeze gusanga umugore n'umugabo bajya impaka, baratega bashyiraho amafaranga, umugabo abwira umugore ati genda bizi neza yuko Perezida Kagame yapfuye, yego ye, ndetse n'ikimenyimenyi ndashyiraho 100, ndaguha 100, nzaguha 100. No uzi ukuntu nabakiranuye, narababwiye ngo twari nko mu kwezi kwa 3, ndababwira ntumva rero ba mugabo, birumvikana yuko nawe uburozi bwo kwa padiri warangije kubura, warabubeshye. Ikimenyimenyi tugiye kujya mu cyumweru cyo kwibuka, uzicare kuri televiziyo yawe ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 4, perezida azajya gucana urumuri rw'icyizere hariya ku rwibutso. Nitumugutungira agatoki ari ugiye gucana urumuri, ayo mafaranga uzayaduha. Ariko byaje kurangira yatwibye kuko yakozwe n'isoni, ariko nawe wumvaga yararangije kumva yuko nta mukuru w'igihugu. Ubundi Bibiliya iravuga ngo niwumva inkuru y'impuha ntugayikwirakwize, kandi ntugashyushye inkuru y'umuturanyi wawe, sibyo? Byakabaye byiza ahantu ikintu nk'icyo ngicyo, ntabwo nyambona komantere mpa umuntu, sibyo? Umuntu uvuga inkuru ubwe wenda atahagaze, kandi no kubitindaho gusa wenda reka nemere yuko YouTube twayibyaje akazi, abenshi bayibyaje akazi kuko hari abamaze kuyibonamo udufaranga kandi banadufite. Ariko noneho hari igihe bijya bimbabaza ngo ukabona bashyizeho ngo noneho ibintu bikomeye Kigali, ibintu bidasanzwe Kigali, wajya gusanga ugasanga bishyiriyemo ikodi y'ijwi rya Amerika. Ibyo gukora no gushyira kuri YouTube birahari pe. Impamvu rero bariya rero barana nubwo bari mu Rwanda gusa, ntabwo bari mu Rwanda gusa, ntabwo urabona Abayapani n'Abashinwa bambona bafite uruhu rw'abapojone nyine. Bakorera amafaranga aryoshye cyane barimo gutekera amafi mu bihuru, bakagenda bakajya ahantu hafi y'umugezi, bakazana ifi bavanye mu isoko, bakerekana umukobwa yirukankana, ubundi barangiza nuko bazi ko leta zabo zabanyonga bazanya kuza ukavuga mu Kigali ngo ibintu bihabereye. Inkuru za byacitse, ibintu bihabereye none. Urabizi neza yuko Abanyarwanda dukunda byacitse. Nakoze mu kinyamakuru Urumuri, nabanje muri Presse Écrite, noneho ari mu kinyamakuru Urumuri hari nko muri 2004 nibwo nagiye mu itangazamakuru. Iyo twajyaga gusohora ikinyamakuru front page, babana bagicuruzaga bakaza guhegereza muri computer, wabereka front page itariho general cyangwa umusirikare. Icyo gihe nta mafaranga. Ikinyamakuru Urumuri ko ndumva cyajya gusa nk'ingabo, journal ingabo. Nanjye journal ingabo yo nayinyuragaho nkabona iriho babasirikare bafite imbunda gutyo. Nahita nkavuga nti ibyo nibiba bigiye hari. Buriya reka ibintu bya politiki cyangwa se no n'igisirikare n'ibiki, ntabwo nakunze kubyentereza kubera ko kantu nakuranye. Iyo front page iyo babaga bashyizeho ifoto y'umusirikare ngo Colonel kanaka yibye imbunda, icyo gihe baguhaga avance bakishyura kare, ukajya kuza cyaraguzwe cyararangiye. Barabana babicuruzaga n'umuntu abana bakimugezaho ku modoka yabona ngo general kanaka agahita agura.
burya hari n'ibinyamakuru wenda tuzabigarukaho abantu baguraga bagahita bahisha umuseso uko usanga koroneri kanaka cyangwa se majoro cyangwa se ukuntu cyitwaga izina ryiza bakagura agahita akubita mu ikote kugira ngo atagira umubona akagenda akagisomera iyo yihishe. Oya umuseso warandikaga bikageza ubwo abantu nk'ubwo bakorana na za fotokopi nazo zikagurishwa da. Hari umugabo wamamaye niba yitwa nde wambara imyenda y'umuhondo ariko nabonye yavugaga nawe uriya yatangiye acuruza bene ibyo binyamakuru bya gutyo nawe yizanira byacitse cyane cyane ibyo hepfo y'umukandara. Reka nyine ibyo hepfo y'umukandara yabigiyemo itangazamakuru ryandika rimaze gufeiringa ryabaye nk'irifeiringa wa musirikare yajyaga azana ijisho ryahindukiye akakwereka agahita ugura bita pose bitaye pose ahita asanga nta kindi cyakundwa atari uguhita agenda akareba ibyo abagabo bashaka gukora gahunda zose ibyo abagore bashaka gukora ibintu n'ibindi kandi zijya kutubara ziguraga. Turacyarimo kuganira ku itorero n'intore nizo twari tuvuyeho noneho Viateur njye nawe ninjye turi kumwe hano nawe n'undi udukurikiye tubigenze dute sibyo kugira ngo abanyarwanda b'abavandimwe bagire ubumana. Donc ubumana we mu banyarwanda numve mfite misiyo yo kukugirira neza kurusha uko nakugirira nabi hakorwa iki? Ubona itorero ryabishobora? Itorero ryabishobora nuko ubu ngubu covid yabaye nk'ibivanga sinzi ukuntu numvise mu minsi ishize ngo itorero rizajya riba kuri ku mbuga nkoranyambaga ntabwo nzi uburyo bazabigenza ariko noneho byakabaye byiza yuko twebwe abantu twatojwe duhindukira tukajya gutoza abandi ibyo twakora. Reka ntabwo twitwa intore twitwa abatoza b'intore. Yego turi abatoza b'intore. Yego uri umutoza w'intore urayifite nanjye ndayifite ahubwo ikibabaje twararyamishije turabika nta nubwo tubona aho wenda tubikorera ariko noneho nuko byakagenze hahandi mu mudugudu mu kagari mu murenge ibyo twakuye mu itorero tukabasha kubigeza kubisangiza abandi banyarwanda. Korona buriya yadufashe ku gakano kandi burayi we barakora no mu bindi bihugu bakingiye barimo barakora. Bivuze ikirere bivuze ko itorero sibyo nitugerageza kurikora n'ubundi ubwo bizaba nk'uko turikorera ku ikoranabuhanga korona ibirariguza ariko privatization y'ibintu byose ku isi rwose yagaye. Gusa ni ryiza nubwo tutagiye tuvuga tumwe mu dutendo twarikorerwagamo wenda tuzabigarukaho kubera nyine dusoza ngatubwire kamwe agatendo ko mw'itorero agatendo burya urabizi yuko mw'itorero usa naho navuyeyo njye nawe twabaye abasitari urazi ko nabaye wa nyuma muri siporo wowe twiruka dukora siporo ntabwo nabaye uwa nyuma reka ahubwo ni ukuvuga ngo natinze muri dorotwari abandi batangira kwiruka njye nasigaye mu rugo. Noneho urabizi ko ari course contre la montre ntabwo mama muri gusiganwa ahubwo musiganwa n'isaha bakabarira isaha birangira rero cyagiye nakoresheje bagikubise ku isaha basanga n'ubundi nduwaye. Wowe nta nubwo wigeze wiruka? Ntabwo nirutse nagiye gusanga umukobwa w'umupolisi kugenda iruhande aguherekeje uragenda ugera birongera baduherekeje ngo bitagenda bagucungiye umutekano ikiguhungabanya hanze umeze nka fande n'abayapande kandi ni twinshi twahabereye tuzabishakira ikindi gihe televiziyo ntaho irajya gusa mu gusoza ibyo twakuye mu itorero ko twabimize ntitubashe kubisangiza abandi ubwo ntibimeze nk'aba bagitifu wa mugani twatangiriyeho abagitifu baranarengana ahubwo ku ruhande rumwe ugereranyije natwe harabura kuducamutsa. Ubwo nyine ni ukuvuga ngo iki ni ukuvuga ngo kwa kundi wabonaga Yesu yavuze ati babibye imbuto zimwe zigwa mu mahwa izindi zigwa mu muhanda abantu barazikandagira izindi zigwa ku rutare hari n'izaguye mu butaka bwiza turareka ukuntu izaca arizo zaguye mu butaka bwiza
turabashimiye cyane mwese mwadukurikiye byatari ikindi ushikane cyane turabashimiye cyane mwese mwadukurikiye kora like kora share kora subscribe duhe commentaire tubwire uti byagenze uku nuku hanyuma tuzongere mu kindi kiganiro dushimiye Viateur cyane twizere ko n'indi nshuro nitugushaka tuzakubona cyane rwose umva kuko nehashyize paka muzanye mwakoze cyane ciao ndabakunda